muze tugende tugende nimuze tugende umwami wacu Yesu araduhamagara aduha ubushobozi umutware dose tujya ahantu hose tubwira abantu bose wese zahinduka akazigisha umwami wacu Yesu araduhamagara aduha ubushobozi umutware dose tujya ahantu hose tubwira abantu bose kwisi zarimbuka akazihigisha bakunda bene data turabana b'Imana ubwo tuzasa nabwo kurekanwa usibye tuzinduko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza kurebukwa bakundwa bene data turabana b'Imana ubwo tuzasa nabwo kurekanwa usibye tuzinduko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza kurebukwa twahishuriwe yuko abayiguriye benshi kuba abakiranutsi bazakana inyenyeri kandi si nibyo gusa n'abazanesha bose ko bazicazwa iburyo bw'Imana Data twahishuriwe yuko abayiguriye benshi kuba abakiranutsi bazakana inyenyeri kandi si nibyo gusa n'abazanesha bose ko bazicazwa iburyo bw'Imana Data bakundwa bene data turabana b'Imana ubwo tuzasa nabwo kurerekanwa usibye tuzinduko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza kurebukwa bakundwa bene data turabana b'Imana ubwo tuzasa nabwo kurerekanwa usibye tuzinduko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza kurebukwa Koresha kwibukura basutekereza iki kubyimana yavuze uriha agaciro ki ayo masezerano yagumemo n'ayawe cyumuzo buryo umete iminsi n'ibindi koresha kwibukura basutekereza iki kubyimana yavuze uriha agaciro ki ayo masezerano yagumemo n'ayawe cyumuzo buryo umete iminsi n'ibindi
wa Yesu tekereza iki kutimana yavuze ubiha agaciro ki ayo masezerano yakumbe mana yawe chunguza umuntu umwete iminsi n'ibiri bakundwa bene data turabana b'Imana uko tuzasa nabwo kurerekanwa uzicyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza ureba uko ari tuzasa nawe tuza ureba uko ari bizaza bafite nibwo tuzasa nawe tuza ureba uko ari tuzasa nawe tuza ureba uko ari bakundwa bene data turabana b'Imana uko tuzasa nabwo kurerekanwa gusa icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza ureba uko ari turabana b'Imana uko tuzasa nabwo kurerekanwa gusa icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuza ureba uko ari nyamara kuri twe bw'abakizwa n'imbaraga z'Imana ijambo ry'ubusa n'abakubari mu kanuku wapinza mbe nayo adoni nano neno afatira kebo moringo yakosa kate zambe yasonga kasimate teratiki nayo makasi na muka ekumama yawe Ziza mwene muntu gukora kw'Imana uretse uko mwene muntu intekerezo zayo zirenziza mwene muntu kuko yari Imana ikora nk'abantu imbaraga z'Imana
kandi nuko Imana yatinda iratabara. ariko Imana yacu yari ikimurinze basonzesheje intare bazimumiye mu kuri ariko Imana yacu abantu bumvaga ko biragiye ariko Imana yacu yari basonzesheje bazimumiye mu kuri ariko Imana yacu Daniyeli mu rwobo rw'intare abantu bumvaga ko biragiye ariko Imana yacu yari nukuri basonzesheje bazimumiye mu kuri ariko Imana yacu iratabara banze kubararira bari bitegekwa ko bose bajugunywa mu itanura ry'umuriro babashizemo ari batatu hagaragaramo uwa kane ariko uwa kane we turakamesha kebedenego banze kubararira bari bitegekwa ko bose babashizemo ari batatu hagaragaramo uwa kane ariko uwa kane we kubararira bari bitegekwa ko bose basugunwa mu itanura ry'umuriro babashizemo ari batatu hagaragaramo uwa kane ariko uwa kane we yarafite ishusho y'umuntu Oh,
dukomere Imana amashyi cyane. Imana yacu iratabara, nubwo watinda iratabara. Imana yacu irashoboye. Bene data mureke tuyizere. Ubushize narababwiye ngo ibintu bikomeye mu isi yose no mu ijuru ni Imana ikomeye. Imana irakomeye, nta wundi bahwana nayo. Icya kabiri gikomeye ni igihe cyageze kuri Nebukadineza aracanganyikirwa aja muhehe mu ishamba kurisha. Icya gatatu gikomeye ni isezerano. Rindira ku isezerano ryawe, utegereze Imana iratabara. Haleluya. Korari Urumuri, Imana ibaha umugisha. Reka dusabe mushumba azegere hino asengere amaze kurambura biganza byabo batanga amaturo y'ishimwe, hanyuma natwe tukomeze kugubwa neza. Imana nyir'ubutware, Imana nyir'ubushobozi, Imana ishobora byose, Imana ikiranuka, turagushimiye kubw'abana bawe barambuye ibiganza byabo batanga amaturo yo gushima izina ryawe. Bakoze ku mutunzi bw'ibyo wabakoreye kugira ngo babikoreshe ikimenyetso cyo gushima urukundo n'imbabazi zawe. Tubasabiye umugisha mu izina rya Yesu, mu byo bagerageza gukora byose, mu byo baramburiraho ukuboko babona umugisha wawe, mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi. Kandi turasenze kugira ngo aya maturo uyereze gukora umurimo wawe. Byose tubisabye mu mazina atatu, Imana n'Umwana n'Umwuka wera, amen. Yesu tukorera amashyi tumushimira, twumvise gusenga. Amen, amen, amen. Imana yacu irajya gute? Irata? Imana yacu iratabara. Haleluya. Iyo Imana iba hose. Amen. Imana ishobora byose. Amen. Imana iba hose mu y'icyubahiro. Imana izi byose muyikomera amashyi. Imana ireba hose. Haleluya. Imana idahinduka muyikomera amashyi menshi cyane. Narayibonye nyuma mu bihe bya covid igihe tutaheruka guterana gutya, ariko umusore turaterana mu izina rya nde. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Iyo Mana ireba hose muri icyubahiro ishobora. Haleluya. Ntihinduka, ariko umwana w'umuntu we yahinduka. Ihora ari yayindi, uko yavuze n'ibyo ivuze byose igira gute. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva cya 2 cya Mose, ibice byabo ni 2. Turasoma mu izina rya Yesu. Rero ku murongo wa mbere atubwira ngo ibice 2 murongo wa mbere, kadusome mu izina rya Yesu. Ibice 2 igitabo cya 2 cya Mose kitwa Kuva. Aravuga ngo icyo gihe Mose amaze gukura asanga bene wabo abona uburetwa barimo. Bukeye abona umunyegiputa akubita umuheburayo muri bene wabo, akebaguza impande zose, abona ntawe uhari, yica uwo munyegiputa amuhisha mu musenyi. Bukeye bwaho arasohoka abona abagabo 2 b'abaheburayo barwana. Abwira ugiriye undi nabi ati, ni iki gitumye ukubita mugenzi wawe? 14 aramusubiza ati, ninde wakuhaye ubutware ubucamanza kuri twe? Urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyegiputa? Mose aratinya aribwira ati, ni ukuri byaramenyekanye. Vuga ngo amen. Iri jambo nasenze Imana nza hano mu gitondo, muraniba turi hano, hari abari ku byuma babibonye. Ndaza nicana nka saa 9 narindi hano. Senga Imana yambwira mbabwire ngo ijambo Imana yavuze ngo byanyu byaramenyekanye. Haleluya. Haleluya. Iki gitabo cyo Kuva navuga ngo ni igitabo kivuga gucungurwa kwa Abisirayeli bava mu Misiri, ariko navuga ngo harimo inyigisho zivuga agakiza n'isezerano.
amen amen. Agakiza ni iki? Ariko muri uyu muteguro w'iki gitabo navuga ko ibintu bine. Hari harimo ibihe by'ubucakara mu buretwa bari mu gihugu cy'Egiputa. Cya kabiri ibihe byo gucungurwa kuvana baravuga ibice bitatu. Cya gatatu ibihe by'amabwiriza na gahunda. Urya ibintu byose no ku Mana byari bifite gahunda kuva kera. Haleluya. Niyo mpamvu n'umuzi w'Imana tugira gahunda. Cya gatatu rero byari ibihe by'imyiteguro itandukanye, ariko turaganira ku bihe byo gucungura. Aba bagabo cyangwa se Abisirayeli ngo bari mu Egiputa bahuye n'ibibazo bikomeye cyane, ibibazo by'uburetwa, ibibazo kwa Satani. Nyine icyahemba ni inkoni. Nagiye mbwira abantu, babwira ubuhamya ngikorera Satani ukuntu nari meze. Ngikorera Satani yampembaga inguma gusa, naramaga nkasinda. Banambaye n'igiheko, umuntu yambwiye ngo wambare igiheko muzabona amafaranga. Igiheko ndacyambara nkacyambara hano, ni ubuhamya bukeya simvuga bwinshi. Noneho nacyambara hano akambwira ati wowe icyo giheko nta muntu uzagukubita ngo agushobore. Icyo giheko nta muntu uzagukubita ngo agushobore. Icyo giheko kizaguhesha amafaranga. Icyo giheko nta mwanzi uzagushobora. Noneho ahantu cyambaye ntukazajya uhafura. Noneho myambara ahantu ngishyira hano, kavuga ati ntuzabivuga uti igiheko cyanjye ndagiye nongeye kurwana. Ukagenda ukarwana ugatsinda. Igiheko cyanjye ndahagurutse ugahagurukana nacyo. Ubwo mba muri ubwo buzima ariko nari ndushye cyane. Haleluya. Ayo mafaranga ntago nigeze nyabona, ahubwo nari mfite n'akazi. Nkimara kucyambara ngezeyo baranyirukana. Baravuga bati taha. Ndavuga none subiyo none se ko banyirukanye biti. Barambwira ngo ubwo nuko utazanye amafaranga. Ndatanga. Ndongera mvuyeyo nsanga umwana arapfuye. Subiyo ndise ko umwana apfuye. Ati zana andi mafaranga. Ntanga ndi. Subiyeyo nyagabanijeho, nyavanyeho impamba gato aho nayo nagiye. Subiyeyo nsanga undi mwana arapfuye. Avuga ni ibintu kwa Satani nta kintu ahemba. Ni ibintu narakaye ndabireka. Igiheko ndavuga ndi rero ngiye ngomba gukizwa. Ariko iri jambo abarimbyi baturimbiye ngo ni Imana itabara. Haleluya. Buriya Imana ashaka kujya guzafatira hano nanjye nkizwe, nitwe umurokore, nitwe umwana w'Imana. Ya idini ry'abandi nuko byari bimeze. Imana yashimye ko mava. Amen. Haleluya. Imana yashimwe cyane. Aha ngaha rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo icyo gihe yenda ntaramvuga uburyo naje gukizwa, ntarakizwa. Ubwo ngubwo byarakomeje bibaho ngaho, bibayeho ngaho nkasinda. Namara gusinda ahantu yo ku musozi wacu, nkavuga ngo ubwo naraye hanze nabo nibarare hanze. Byageze saa 7 y'ijoro, saa 8 nkarara mbatera amabuye, nkavuga ngo nabo nibarare hanze nkuko nanjye naraye hanze. Abantu bakabyuka bose bakavuza induru bati turashize ni mudutabare. Ni nyine ni muguma ngo turarane hanze imbehe barye n'imibu. None muraryama kubera iki kandi ntaryamye nanjye? Imana Satani ni mubi cyane. Noneho muri bukeya wenda kugira ngo ntatindaho cyane, kugira ngo nze gukizwa, Imana yaje kunsanga. Nakoze ikintu kibi cyane. Yenda nambuye imbunda umusirikare, wenda simbivuze cyane. Suko yari yagize narayigushikuje, bavuga bataratumaze. Noneho barakokinga, asigaye ndojyana y'umushugugira ndi pondo wowe urizi iki. Nuko Imana yasanze aho ngaho rwose, sigiye kubabeshya. Nuko nakijijwe, mbivuze gutyo kuko niko byambayeho. Ku musozi wacu barabizi, ahantu hose barabizi. Bavuga ati Berenari noneho yishe umutekano bigeze aha ngaha. Uwo munsi Imana nibwo yansanze, yarambwira iti nudakizwa hari kwa gatandatu ujye gusenga ku cyumweru uzapfa, kandi uzapfa urimbutse. Nuko ngewe nakijijwe
kandi ku manywa nabaga afite isoni ngenda n'ibihehe, ariko nijoro nkahita ndeba nabi cyane byatari nyine mubi cyane, bakavuga ati wa muntu ku manywa n'ibihehe ariko nijoro ameze nk'intama ku manywa ariko nijoro n'ibihehe. Haleluya, haleluya. Narasindaga najyaga ahantu henshi cyane nkakora ibintu bibi, ariko Imana irantabara kandi wandeba ugasanga ni umuntu witonze. Imana rero iransanga kuko Imana ireba hose iratabara. Haleluya, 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 haleluya. Imana iratabara bene data. Ntabwo nanzi ko nanakizwa kuko nambaraga ibiheko, maze gukizwa rero Imana irambwira iti genda usengere ugasave ugasenyuka gutoya hariya, nurangiza bagusengera Imana ukizwe, nudakizwa urapfa. Ndagenda ndavuga ni none se nzagenda gute n'ibi biheko nzinjira mu bana b'Imana? Iki gihe koko zacinjizayo mura n'ibibazo. Imana avuga ngo jyayo usenge gusa. Baranambutsa banjyana imbere, bagisenga buzuye umwuka wera. Ndatangira numva gitangiye kuvaho, ndakizwa ati barasenga ndavuga ni Imana mbabarira. Najya kugenda baturajya hehe, icara hariya mbura amabuye munsi ngewe ariko ubwo haje umuntu atanga ubuhamya bumeze nk'ukuntu yajyaga mu bapfumu. Ndavuga ni uriya muntu ko atapfuye, ngiye gukizwa nabi. Ndavuga ni reka ngere ntahe. Ngeze mu rugo barankurikiye bati tujye kubijugunya tubitwike. Ndavuga nti rero ninjyawe biranyica. Ndavuga ni mwe muretse ndabyijugunyira. Najya gukoraho gutya bati koraho urapfa, ariko bimbwira. Najya gukoraho nkagera gutya nukoraho urapfa. Ndagenda kugeza igero nari ndabifata, ndagenda ndapfunyura sanga nunama baba gusa ariho muri cya gipfunyika. Ndavuga ibi nivyo byanteraga ubwoba kuko unakagaho n'intare kwipfa ikwitikijije ngo ibeho. Iyo ntare yarinda umuntu cyangwa uruhu rw'ingwe cyangwa uruhu rw'inyoni ntazi yariyo. Uwo mwanya agiye kubona umuntu umucuraje, bura ndavuze ni ndabijugunye mama turapfuye, ati birarangiye. Ntireka dane na bimwe mwaterekezaga ndabimenagurane tu ibintu byose by'ibidayimoni hano mu izina rya Yesu. Ndamenagura ibyabyo ndafata ino Bana yanjye ndajugunya. Imana numvije iwanjye iratashye iwanjye, ngira umutekano, ndakizwa, nitwa umwana w'Imana, ndakizwa, nzamuka neza, mba umunyamasengesho. Haleluya, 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 haleluya. Nuzura umwuka wera, mererwa neza. Umutekano nabonye ni umunsi wa none. Ndeba nkora amafaranga menshi nkatera ibiraka narubakishaga. Amafaranga yose nabona nk'ibihumbi 200 yose nkanywera umunsi umwe, nkajya ngeza kamambiri. Najya mu kabari aho kugira ngo nanjye umwe byeri nk'abandi nkabagura byeri ngiye nkamurwa. Bati turashaka burushete, nka burushete ngiye ngatangiza aranyisha. Ahubwo ngasinda bagata ngo ntayamara, ahubwo akaba aribo bayamara. Inzoga we bana yaje. Nataha mu rugo umugore we wanjye se nayikomangaga, nakubitaga ibuye nyiri ku musozi haragahita byumva agakingura. Twajyaga dukora amarushanwa yo guterana amabuye, narizi gutera ibuye nkareregera nko muri kilometero. Navuga ndiri ibuye ndaritera kwa kanaka rikarenga ngo hariya rikagerayo. Twajyaga tuyitoreza guterana nabo mu Gasyata nabo ku Gisozi, bari hakuryanya mu Bugora turi hakurya. Noneho abantu bakaryana bati n'abadayimoni, abantu badutera inaha n'abarozi. Narangiza nkajyayo ntimurabeshya abarozi n'igihe babateraga amabuye. Wari uri hehe? Sinari ndahangaha, ariko abo ni abadayimoni. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane. Ariko Yesu ubwo ndekeye aho simvuga byinshi cyane. Yesu yarandokoye ndakizwa neza, ubu ndi umukristo mwiza, ndi umwana w'Imana. Niyo niciye ku ntebe y'ibyubahiro y'abashumba ndavuga ariko Yesu aho wankuye, mba numva iyo ntebe itanankwiriye, ko numvaga Yesu nawe rero mutakyaranyo. Aha rero ibihe rero byo gucungurwa cyangwa se ibihe by'ubucakara bari barimo, ngo bagiye mu Egiputa ari 60 cyangwa 70 bagaruka ari 600 n'abandi utabariyemwe abagore. Ariko ngaha hari ikintu cyabaye. Mose ngo ageze aho ngo yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo, atekereza yuko ataguma kwinezeza. Haleluya, ngo agume mu buretwa, bene wabo agume mu buretwa, nawe yinezeze abo mwana w'umukobwa w'umwana. Aravuga ngo mpisemo kugenda gusanga ubwoko bwacu kujya budenganywe nabwo. Haleluya, haleluya. Kuko ngo yararebye mu ijuru abona ingororano abera b'Imana bazahabwa.
izo ngororano natwe nitwe tuzahabwa, nawe nukizwa nizo uzahabwa. Izo ngororano zisumbye ibya hano mu isi. Narasindaga nkabyuka n'ibiguma bimeze gutya, nkagira n'isoni zo kugenda, ariko haleluya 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 haleluya, Imana yari ifiteho umutekano mwiza, izi ko nzakizwa. Mose ngo aravuga ngo ndagiye, aragenda ngo abona umunyegiputa akubita umuheburayo, ngo aramufata aramukubita aramwica amushyira mu mucanga, bene babareba. Arongera ngo aragenda, yari afite ishyaka ryiza cyane. Haleluya. Wasanga noneho abaheburayo bararwana ubwabo, baravuga ati kuki uri kugira mugenzi wawe nabi? Undi ngo aramubwira ngo urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyegiputa. Ngo Mose aribaza aravuga ngo noneho byaramenyekanye. Haleluya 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 haleluya, Yesu ushimwe. Haleluya. Ati byaramenyekanye, ati byaramenyekanye, noneho Farawo nabyumva azanyica. Ngo Mose niko kugenda ngo asanga bene wabo, Imana ashimwe cyane, abasanga i Gosheni aho bari bari. Ariko ngo ntiyageze, ngo yagise ajya kuba umushumba, umuntu waragiraga, umuntu witwaga ko yazasimbura umwami n'amadiplome. Hari igihe umuntu aba ari hano afite diplome akavuga ati ariko Mana, iyi Mana nkorera bimeze bite? Ariko twumvishije abari ibyo baririmba ngo ni Imana itabara. Haleluya. Humura diplome, Imana yavuze yuko kandi n'akazi kazaboneka. Amen amen. Haleluya. Yari afite diplome, yari afite ibintu byose, ariko aragenda ajya kuragira intama zo kwa Yetiro. Imana itugiriye neza. Ariko kuko Imana yari mufiteho ijambo, ibyawe byaramenyekanye. Haleluya haleluya. Gusenga aha ngaha, Imana yambwiye ngo iri torero mwaje gusengaho rikabakira. Ushumba irambwira ati iyi nyubako mu gihe gitoya, mu gihe mubona kitamenyekanye, muzabona inyubako yanyu yuzuye. Kandi Imana ibahaye baterankunga baje kubaka urusengero rukarangira, nkuko ngo uwatangiye akamenya idovi agakora iki gishushanyo kugira ngo arwubake, ngo yari afite iyerekwa. Muhe Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Ngo ntabwo yapfuye kubikora gusa, yari afite iyerekwa, kandi iryo yerekwa igihe kirageze kugira ngo n'urusengero rwuzure, mu rutahe mu rusengeremo. Imana yacu ishimwe. Byaramenyekanye, byarumvishwe. Haleluya. Imana irambwira ngo bibabwire uburyo batwakiriye neza, ngo nanjye nabarebye, ngo ndabareba ndabitegereza. Haleluya. Ngo ndanezerwa. Imana yambwiye ngo bani yanezerewe. Amen amen. Yabanezerewe rwose, kuko mwakiriye abashyitsi b'Imana neza. Kandi ngo ibi byose mubona mwasengeraga, hari ijambo twumvishije ry'intego ya Zaburi 73:28, kwegera Imana. Ariko hakaba harimo umurimo kwishikiza kuwiteka Imana, hakaba harimo umurimo wo gushima Imana. Igiterane cyo gushima Imana, Imana yavuze ngo mwashimye neza, mwatekereze neza, n'ibindi byose igiye kubikora mu icyubahiro. Haleluya haleluya haleluya. Byaramenyekanye. Amen amen. Imana yacu ngo Mose ngo aravuga ngo noneho Farawo nabimenya ngo azanyica. Kandi yari umuntu ukomeye kwa Farawo, ariko aremera ajya kuragira intama. Haleluya haleluya. Ibi bintu bihagarayemo neza, bigumemo neza. Niba nawe utarakizwa, akira Yesu. Kwa Yesu nta gihombo kirimo. Nagenzaga ibirenge gusa kandi nkorera amafaranga, ugasanga rwose aya Mana we nuka Mana inzoga, nuka ibintu byose ntabwo. Ariko Mana barukore bari beza, barantambutsa banyicaza ahantu heza, birengagiza bya bindi bati humura Imana izagutabara. Haleluya. Ndavuga ni ntabwo Imana yazantabara ukuntu meze uku nguku, n'ibyaha mfite n'umuntu uko n'iki na Satani ndimo, ni ntabwo nabona Imana indokora. Ariko ntarendenzaho nari ntagiye kuvuga ngo reka nziyahure, kuko nta bantu na bamwe tuba tukivugana neza. Ari ababyeyi bari baracitse, ari abaturanyi, abantu bose. Ngeze aho navuze ngo ngiye kwishyiramo akagozi ndangize, cyangwa njye muri Nyabarongo, nirohe ahantu Nyabugogo ihura na Nyabarongo, ahasigaye itima arahuza birangire. Nibwo Imana yasanze aho ngaho. Imana rero burya mujye mubona abantu bakorera Imana, ariko bafite ahantu Imana yabavanye. Haleluya. Ariko ngeze kwa Yesu ndaruhuka, bafite umutekano n'uyu munsi wa none. Haleluya haleluya. Natangira ngira inote ya 5 ku mufuko, ubundi nta na rimwe nararanaga. Imana itugiriye neza, kandi Imana idufashe.
iri jambo ry'Imana kuvuga ngo ibyawe byaramenyekanye, ushaka kuba uri hano uzi ko nta bintu Imana izi, ariko Imana yambwiye ngo mubwire ngo ibyawe byaramenyekanye. Yesu azi ko ashaka kwiyahura nawe kugira ngo wice, ariko umunsi wa none nagira ngo mubwire ngo ni umunsi wo kugira ngo nawe ukizwe urokoke. Hari igihe ureba ukavuga ngo iby'isi birananiye, ese ngiye n'irihe terambere, ese kanaka ko yashatse ngiye nkaba nyiri aho ngaho, ese kanaka ko akora bikagenda neza ngiye bikanga, ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo haleluya. Nicaye aha ngaha kuri ntebe rero hariya rubaho, Imana yambwiye babwire ngo n'abashoboye byaramenyekanye mu izina rya nde, mu izina rya nde, mu izina rya nde, haleluya. Byaramenyekanye. Imana yacu ishimwe kandi yabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana mu byakozwe n'umwa ibice 10:34 aravuga ngo ni Imana itarabona ku butoni, ngo iyo ngiyo ngo mu mahanga yose uyemera, haleluya, agakora ibyo gukiranuka ngo igira gute. Uwo ni Koroneli, yari umunyedini nkuko nanjye nari meze, ngaruka akunda gusenga Imana. Imana iramusanga, babonaga yuko atanakizwa, ariko ngo akingurira Imana yikinguriye. Imana irareba yoreza Petero ngo genda ujye kwa Koroneliyo, ngo asanga asenga nawe mu rugo rwo n'umuryango we, ngo Imana ngo akigerayo, haleluya. Petero ngo aterura amagambo avuga ngo mbonye yuko Imana yacu itarobanura hehe niyo waba unywa inzoga yakwemera umunsi wa none ukijijwe, niyo waba ujya mu bapfumu, niyo waba wikoreye ibiheko nk'uko ibyo nari nikoreye, haleluya. Imana yagukiza ukakira agakiza, kanezerwa ukaruhuka umutima, ngo irabe bemera naho yaba ari umurozi butwi, ariko Imana iramwemera, haleluya. Yamaze gukizwa akakira Yesu, akazatanga ubuhamya akavugira Imana yamurokoye, haleluya. Imana yacu ishimwe kandi yabwa icyubahiro. Ntabwo ndatinda ngiye gusenga Imana, kandi muri gusenga Imana ndasenga ngira ngo mbwire umuntu nabonye gutyo, Imana ishaka kugira ngo irokore nawe mukure muri ibyo byaha, imukure mu businzi, imukure mu kwiyahura, imukure mu maganya n'amagambo, imukure mu kwiheba, imukure mu kwitotombera Imana, imukure mu kugenda avuga ati ngewe maze iki muri iyi si, imukure mu kwiganyira. Yesu ni karura, Yesu ashobora byose, Yesu azi byose, byarabizi, Yesu areba hose n'ibyawe yabirebye, Yesu yabibonye, Yesu ntahinduka, ni Imana ishobora byose, ni Imana igira neza, ni Imana iri hejuru ya byose. Ndagira ngo dusengere umuntu uri hano kugira muri iri teraniro nawe Yesu amukiza, amuha agakiza, amugiriye neza. Niba waranaguye ugarukira Imana, ahangaha ntaho hapfira ahubwo arahakirira, haleluya. Ariko umunsi wose urara uryamye, urara ugana ukavuga uti bizagenda bite, ariko nugera kwa Yesu uzanezerwa. Tumukomere amashyi menshi cyane, haleluya. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ahangaha ni umwanya tujye gusenga mu Imana, ariko tusaba kugira ngo umuntu wumva ashaka ko twamwingingira Imana nawe muri aya masengesho cyangwa se muri iteraniro ugiye gutya tugusengera Imana. Yesu akugiriye neza, rambura ikiganza cyawe uri tukwingingira Imana. Yesu akugiriye neza, Yesu agufashe. Rambura ikiganza cyawe tugusengera Imana. Urashaka ko tugusengera Imana, rambura cyane wigira ubwoba, rambura mwowe, rambura tugusengera Imana, rambura tugusengera Imana kugira ngo Yesu agukize. Yesu arashaka gutabara, Yesu arashaka guha agakiza, Yesu arashaka kuruhura, Yesu arashaka kugira ngo nawe ibyawe byaramenyekanye, amaganya ufite, ntawe ufite ugutabara, ntawe ufite wakurengera, ntawe ufite wakugirira neza, ariko iki gihe n'umunsi wo kugira ngo Yesu akurengere. Zamura niba uri hano muri iteraniro kugira ngo Yesu agutabare, zamura Yesu agutabare kandi Yesu akugiriye neza. Urakoze cyane wa mugabo nawe, urakoze nawe. Zamura nawe tugusengera Imana. Uramenye ntucikanwe, uramenye ntugende utakijijwe, uramenye ntugende Yesu atakuruhuye. Yesu aratabara, Yesu agira neza. Muzamure tubasengera Imana, ntabwo wabuhari. Mwaje mu iteraniro kugira ngo mukire, mwaje mu iteraniro kugira ngo Yesu abagire neza, mwaje mu iteraniro kugira ngo Yesu abakize. Zamura nawe witinya wireba abantu, umunsi ni wawe. Yesu araruhura, Yesu ni karuhura. Imana ibagire neza. Abazamuye muze hano tubasengera Imana, mutambuke muze hano tubasengera Imana. Yesu
Yesu abagire neza kandi Yesu abafashe. Mutambuke tubasengera Imana, muze hano tubingingira Imana. Yesu arabagirira neza, Yesu arabafasha. Zamura nawe tugusengera Imana, wowe kuheranwa n'agahinda n'amaganya. Zamura twingingira Imana, Yesu arakujyana neza wa musore we. Nari umuntu urushe, nari umuntu ugowe mu businzi, nari umuntu ugowe mu byaha bitandukanye, ariko Yesu arantabara. Ntago ibiheko ntacyo byamariye, ntago nigeze nyizwa n'ubusinzi, ariko Imana ijya gukira ndengera. Mutambuke muzano tubasengera Imana mu izina rya Yesu. Witinya abantu, witinya amaso y'abantu, gwino tukwingingira Imana, gwino tugusengera Imana. Haleluya. Rita gwino Yesu aragushaka, gwino Yesu aragira ngo ategeke, gwino Yesu aragira ngo kurokore, gwino Yesu aragira ngo guhe ubugingo, gwino Yesu hunge urupfu udapfa. Nari mpfuye nabi, ariko uyu munsi wa none nawe ukaba wageze aha ngaho, wajya mu rugo ukaba wataha. Ariko nagira ngo ubwire ngo n'igihe cyo kugira ngo nawe ukirizwemo, n'igihe cyo kugira ngo Yesu nawe aguhe umugisha kandi Yesu akugiriye neza. Tambuka uze hano bagusengera Imana. Tambuka, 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 umwanya urahari. Tambuka, ntago turasenga. Tambuka, akanya nakawe. Tambuka, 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 wakira agakiza. Tambuka nawe raguye usubira inyuma. Gutabara, ibyawe byaramenyekanye, ibyawe urusaku ku Mana, ibyawe Yesu aravuga ngo ngwino ukwicara. Yesu aravuga ngo oya witinya amaso y'abantu, watinya amaso y'abantu ugahura n'ibibazo, ariko umwanya ni uwawe kugira ngo ukizwe. Haleluya. Tugiye gusengera abangaba, tugiye kwingingira abangaba, tugiye kwingingira abangaba. Nawe urahari. Nawe tambuka tukwingingira Imana. Tambuka, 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 tambuka. Byaramenyekanye, Yesu arabizi, ibyaha arabizi, Yesu arabizi. Yesu arashaka gukiza, Yesu arashaka gutabara. Akadusengera abangaba, dusaba umushumba abasabire. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Ugererera abandi. Sinzi nimba hari uwundi waba usigaye kugira ngo dusenge Imana. Gwino tamuka tugusengere. Korali Kabeze yavuye i Kigali kubera wowe. Gwino kira Timoteyo aramubwiye ngo nuko rero ngo umuntu niyeza ngo akitandukanya n'ebidatunganye ngo azaba igikoresho kizima kigira nyiracu umumaro. Ibi ni ibikoresho byawe wishimira, beza ubatunganye, kandi Mwami inzira bahaye agakiza data bazabona ubugingo buhoraho. Tugukomeye amashyi n'impundu, ikibara komeze kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Reka banyure hariya baganire n'abadiyakoni hariya ku nduzi haruguru. Murabona kugaruka babandika amazina yanyu, hanyuma mubone gukomeza n'indirimbo mugarukana mukuru. Yeah.
Yerusalemu nukuri isezerano umwuka wera aho muri Yerusalemu aho muri Yerusalemu abari bateraniye batibasinzirira Petero arababwira ati bagabo b'Iyudaya ntabwo basinzirira ahubwo n'ibyahanuwe umwuka wera amanutse bavuga mu ndimi nshya abari bateraniye aho batibasinzirira Petero arababwira ati bagabo mureke dushime Imana isezerano ryacu abari hano mwese mureke tuhimbaze iyo Mana yivugiriza impundu yaritiye abasore n'abakobwa wikinyira akadiho amasezerano aho muri Yerusalemu aho muri Yerusalemu ukuri isezerano umwuka wera aho muri Yerusalemu aho muri Yerusalemu ukuri isezerano umwuka wera aho muri Yerusalemu aho muri Yerusalemu ukuri isezerano umwuka wera aho muri Yerusalemu Yerusalemu haba ibintu bidasanzwe. Imana ishimwe yaduhaye umwuka wera yarakoze ariko gusa twari kuzamenyana gute bongeye iyindi ndirimbo nimurangiza namwe muririmbe n'abariya baririmbe ibikurikiraho ndabibabwira nidushake dutahe nijoro nta kibazo kirimo haleluya Imana yatanze umwuka wera yarakoze Imana ishimwe niyo kwizerwa tunezerererwa Imana ntacyo bidutwaye